Umuhungu akagugigira, akakugigira, ukamwanga. None hari abajama bazi ubwenge, uvuga ati: "Akuno mukobwa wanyanze, kanjye kureba mama we." Akaba aramanutse i Butare, agiye kureba mama wanjye. Ababyeyi rero baroroshye, ntabwo nk'uko njye nakwanga umuhungu, ntabwo ariko mama wanjye yamwanga. Mama abantu bose abona nyine nta kibazo. Ari abantu beza. Ari abantu beza, agatavuga ati: "Mwana wanjye, karibu we, umukobwa ndamukunda, atwara." Bagutanga mva. Abasore rero baba bazi ubwenge, ba muhungu ugigira akumanukanira ibaze cyangwa igitenge. Umubyeyi akira. Akimuha igitenge. Akimuha igitenge. Mama nta wundi muhungu yaba yifuza mu buzima. Nahera nkuvugira, navuga Irene, nawe akavuga ati: "Irene wahe? Yakora iki?" Iyo mbwa. Yazanye icyaha iyo mbwa. Yiwi. Sorry, sorry. Ayi. Kandi wa ibintu akantu wari ukarwaye, urihimuye ayo, urihimuye basi. Wapi? Urumva se uruhutse umutima? Oya, ntabwo ariko mvuze, ntabwo mama yabivuga. Nyine icyo uruhutse kijambo. umutima. Ntabwo yakivuga icyo kijambo. Yesu Kristo we! Ariko mu by'ukuri tugenekereje, twanabisubiramo ibyo bintu mvuze. Nahera nkuvugira ire ibaze yayibonye hariya cyangwa igitenge. Hakori ku buryo umuntu yakugura ibaze wowe se umuntu Ese yagura wowe umuntu ibaze? Yakugura igitenge? Njye ntabwo yagura igitenge. None se? Abazanywa njyewe, abazanywa abazanywa ntabwo ari njye twadirinze. Buriye. Si njye twadirinze, ni inshuti ya mama wanjye. Rero nuko Kumubwira ngo hari Irene rero, hari na wa wundi waje wundi avuga ati: "Ntuse ukunda n'abahungu bangahe?" Kuko wa wundi ntabwo agenda avuga ngo: "Sinkunda n'umukobwa wawe." Ubwo ni inshuti yanjye, ndamukunda. Mama ahita atumva ko ari we boyfriend. Ayi, nuko abakobwa ababyeyi bajya babafera, ugasanga umuntu araje from nowhere. Hari imiryango myinshi nzi ibyo bintu byagiye bibaho, from nowhere ari afite ibindi ahisha, akabanza akikuba kuri nyoko, mama wawe wamugana n'intege nkeya n'umukecuru, ugasanga aramuguhatirije. Wari ufite, wari muzima, ugasanga mugiranye ikibazo. Inde muzima? Ngo Wowe? haje ufite gahunda. Wowe muzima, wowe muzima. Ko narapfuye. Muzima ye se ubundi muzima ye? Ahubwo reka nkubaze. Ayi, narapfuye ku buryo wa kano buzima. Ngende kano kurirwa nkubarira. Tuziranye kuva ryari? Niwe wibuka neza. Jyewe nta nubwo nyibyibuka kubera ko nari kera. Ni kera. Harya umwana Ukoze imyaka cyane. ingahe ishize, mwana? 5 si zirimo? 5 kabisa niyo irimo. Imyaka 5. Ku wa karindwi uzanyibutse. Mu mwaka wa karindwi nzambyaye kabiri. Byaye kabiri se? Buri mwaka urabyaye uru urukwavu? Nzambyaye kabiri. Urukwavu. Rihanna ntabwo abyara buri mwaka. Nzambyaye kabiri, nkubwije ukuri, 2027. Ese uzaba utakibuka nubwo uzaba ubyaye kabiri? Wowe sinshobora. Aho Ngewe ngo ngemba nge uzanyibutse. ntabwo ndeba inyuma ngo Irene wahi wahi ya.